Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yezu yigishirizaga mu isengero ry'i Yerusalemu. Benshi muri rubanda bumvise ayo magambo baravuga bati ni wa muhanuzi koko, abandi bati ni Kristo, abandi nabo bati Kristo azaturuka se mu Galileya. Ibyanditswe ntibivuga ko Kristo ari wo mu nkomoko ya Dawudi, ko azaturuka ku musozi wa Betelehemu aho Dawudi yavukiye. Ibyo bituma rubanda bicamo ibice kubera we. Bamwe muri bo bashakaga kumufata ariko ntihagira umukozaho urutoki. Nuko abagaragu baragaruka basanga abatware babahereza bitambo n'abafarizayi, barababaza bati ko mutamuzanye n'iki. Abagaragu barabasubiza bati nta muntu wigeze avuga nk'uwo muntu. Abafarizayi batese namwe mwashukitse, hari n'umwe mu bategetsi cyangwa se mu bafarizayi wamwemeye? Si rubanda rero yarutaza amategeko nibivume. Umwe muri bo Nikodemo wigeze gusanga Yezu mbere arababwira ati harya amategeko yacu apfa gucira umuntu rubanza batabanje kumwumva ngo bamenye icyo yakoze? Baramusubiza bati mbese nawe uri umunyagalileya, uzashishoze uzasanga nta muhanuzi uvuka mu Galileya. Nuko bose barikura barataha, umwe we undi iwe. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Vanjili y'umunsi iratwereka abantu b'ingeri zitandukanye. Hari Yesu wigisha, hari abo yigisha rubanda, hari abagaragu batumwe kumufata, hari abafarizayi babatumye kumufata. Muri abo bafarizayi hakaba harimo Nikodemo. Harimo abantu benshi rero bafite imyitwarire itandukanye. Kindi tubona nuko ni ivanjili irimo ibibazo byinshi cyane. Rubanda ubwabo baribaza batese Yezu Kristo, Kristo Kristo ntagomba kuva i Betelehemu ya Yudeya, siko byanditswe? Nubwo tubona ko ari umuhanuzi, bishoboka bite ko yaba ari Kristo kandi atavaho tuzi yavukiye? Abandi babaza ni abafarizayi babaza ibibazo byinshi batese namwe mwashukitse, bariya ni ibivume ntibazi ibyo barimo. Ikindi kibazo tubona ni iki kibazo cya Nikodemo. Ibyo bibazo rero byose bigiye bifite ibisubizo, kandi ibyo bisubizo bikaba byagira icyo bitwigisha. Mbere na mbere kwibaza kuri Kristo wari mu Galileya, wari umunyagalileya, bibwiraga ko ari umunyagalileya, kandi Kristo yaragombaga kuvukira i Betelehemu, nuko nyine batari bamubajije aho yavukiye. Kuko nkuko tubizi twese, Yezu Kristo yavukiye i Betelehemu ya Yudeya. Yudeya rero yari intara y'igihugu cya Yezu. Igihugu cya Yezu kigizwe n'intara eshatu: mu majyepfo hari ya Yudeya, mu hagati hari ya Samariya, mu majyaruguru hari ya Galileya. Betelehemu rero yari mu ntara y'amajyepfo, Yezu akorera mu ntara y'amajyaruguru. Niyo mpamvu bumvaga ko ari uwo mu majyaruguru mu Galileya, atari uwo mu majyepfo mu Yudeya. Nyamara niko byari bimeze. Bangahe se mu Rwanda baba i Kigali ubu ngubu bataravukiye mu mujyi wa Kigali? Si benshi. Ukaba wabona umuntu ukibwira ko ariko avukire ya Kigali kandi nyamara afite ahandi yavukiye.
ngicyo igisubizo cy'ambere. Yezu rero nubwo batari babizi, twebwe turabizi ko yari Kristo koko, kuko ahuza n'ibyo umuhanuzi yahanuye ko Kristo yagombaga kuva i Betelehemu ya Yudeya. Nibyo koko Yezu yavukiye i Betelehemu ya Yudeya nubwo yakuriye mu Galileya, nkuko maze kubivuga nyine twebwe twese. Si ngombwa kwaho twavukiye ariho dukurira, kuryaho dukurira rimwe na rimwe abantu bakeka ko ariyo kavukire yacu. Icya kabiri ni ibi bibazo abafarizayi babaza abantu bagiye kumufata, ko mutamuzanye n'iki? Abandi batumwe barasubiza bati nta muntu wigeze avuga nk'uwo muntu. Donc twarebye dusanga ibintu avuga n'ukuri, ntabwo ari amahomvu, ntabwo akwiye gufatwa, ntabwo akwiriye kugirirwa nabi, n'umuhanuzi koko. Cyo nicyo gisubizo mu by'ukuri bashatse kubwira abari babatumye. Ariko abandi baranangira, ese namwe mwashukitse? Hari n'umwe mu bategetsi cyangwa se mu bafarizayi wamwemeye? Si rubanda ruriya rutaza amategeko? Ni ibivume. Cyo dukwiye kwiga ahangaha ni ukutaba nk'abafarizayi, ni ukwemera guhindura imyumvire yacu igihe tubonye ikintu gituma duhindura imyumvire. Abafarizayi banze guhindura imyumvire ngo bajye mu nzira nziza, barashaka kugirira nabi Yezu nk'uko umuhanuzi Yeremiya mu isomo rya mbere yabivuze, yabihanuye. Babonye ko abantu bwabo batumye baje bababwira bati nyamara uriya muntu ni inzira karengane, nta kibi yavuze, aravuga ibintu byiza, ni mwemere namwe. Abandi batoya ntabwo tubyemeye, ubwo tubyemeye bari abamwemera ni rubanda, ni bivume, nta bwenge bazi, ntibize, ntabwo bajijukiwe, ntibabaye mu byo twabayemo, ni mubihorere. Baranangira. Tumaze iminsi tubona amakuru acicikana ku isi avuga ibintu bitandukanye. Emwe ni ikintu kimwe cyabaye ahantu hamwe ku isaha imwe ku gihe kimwe, bitewe n'inyungu umuntu afite akakivuga uko abishatse. Intambara mwumva zirimo kuba ku isi, hari televiziyo ufungura uko bavuga ibintu byabaye uwo munsi, wajya ku yindi ntabari ko babivuga. Ngo baburana ari babiri umwe bagira ate? Hari umuntu ubunangiye umutima we udashaka kubona ukuri ngo ahinduke. Ahinduke areke kwica abantu, ahinduke areke kugirira nabi abantu, ahinduke areke kugarika inzira karengane. Kuko bashaka gukurikiza inyungu zabo bwite bagatsimbarara ku myumvire yabo n'imitekerereze yabo nuko babona ibintu, bagakora iyo propaganda. Nibyo abafarizayi bakoraga kuri Yezu. Agomba ibyo mutubwira byose ntitubyemera, mwebwe muri ibivume ntacyo muzi, ni muceceke. Icyo nacyo kiriho mu isi yacu, ariko no mu buzima bwacu. Ntabwo ari ibyo ngibyo by'abakomeye gusa bafatira imyanzuro iby'intambara, natwe hari igihe dushobora kwinangira mu buzima bwacu tukabona impamvu yo guhindura imyumvire tukiyangira. Ntabwo mpindura, ndatsimbarara, ntabwo abyumva, ntabwo abizi. Tugapfuka amaso, tugapfuka amatwi, tukanga kumva batubwira ibitandukanye n'ibyo tudashaka kumva, bidashimagiza imyumvire yacu. Kugirwa inama ni byiza. Aba bafarizayi barisemeye, banze kugirwa inama. Ikindi tubona ni Nikodemu. Nikodemu ubaza ikibazo gikurikizwa mu by'ukuri mu mategeko mpuzamahanga n'ay'igihugu cyacu. Nta muntu ucirwa urubanza batabanje kumutega amatwi ngo yiregure. Igihe cyose ugifite ubushobozi bwo kwiregura icyaha bakurega, ubu uri umwere, bagufata nk'umwere. Nta muntu bacira urubanza batamuhaye ijambo ngo yiregure.
nicyo niko Nikodemo babwira ati harya amategeko yacu apfa gucira umuntu rubanza batabanje kumwumva ngo bamenye icyo yakoze iyo bibaye kabara karengane aha rero bavandimwe natwe akenshi tubigwamo kutamenya impamvu kudaho umuntu akanya ngo yiregure mubaze uti bite ko wangenjereje nabi bite byawe ntumubaze umukanga kumubaza ugira ngo wumve impamvu amavu n'amavuko yamuteye gukora ibyo yakoze kugira ngo ubashe kumwumva kuko rimwe na rimwe yagusobanura impamvu yakoze ibyo yakoze birakorohera kumwakira no kumubabarira hashize igihe numvise inkuru y'umuntu wari ufite igikomere cyo kutababarira ababyeyi be ntabwo yaregeze amenya ababyeyi be akura n'icyo gikomere mu buzima agira amahirwe yabona abantu bamwakira bamufata neza bamurera neza bamuha amashuri arangiza amashuri abona akazi keza arakomera nawe yubaka urugo rwe ariko agahora agenda acumbagirira ku gikomere cy'uko atigeze ababarira se na nyina nuko rimwe azaguhura n'umuntu waruza ababyeyi be aramubwira ati data na mama simba kunda nubwo ubona mbayeho kukose ako ndabarakariye mfite umujinya sinshaka ndabarakariye ndabanga nabaciriye urubanza nabaciriye urwiteka bakuye muri rutazima kuba batarandeze nuko ndaturashaka kumva ibya so na nyoko ato yati ntabwo nshaka kubumva tse kubera iki ati ndabarakariye uwo muntu aramubwira ati none ukeka ko so na nyoko bakubyara banganaga bati ndatuko biri kose wenda kuko akenshi na kenshi umugabo baruta umugore nkeka ko data yambyaye afite nk'imyaka 28 mama afite nka 25 ati bakaba bari babayeho bate ati nkeka ko bari babayeho ubuzima bwiza data wenda yari afite akazi na mama afite akazi bafite urugo rwiza ndatoya ati gabanya imyaka yasu ni ya nyoko 28 ni myinshi cyane ntabwo ariyo bari bafite bakubyara ndati wenda data yari afite nka 27 ndatoya atongera ugabanya ati nka 25 ndatoya atongera ugabanya ndati nka 23 se ndatoya atongera ugabanya atoya ati ntabwo data yari munsi y'iyo myaka ati nyamara yari ahari atoya ati ntabwo mbyemeye ati naho se nyoko ati mama we ubwo niba data yari afite 23 ariyo ya nyuma mama ashobora kuba yari afite nka 21 ndati gabanya undi yanga kugabanya aza kumushishurira ko mu by'ukuri ise yari afite imyaka 17 na nyina afite imyaka 16 ari abana bavukiye mu bukene badafite ukuntu bari kurera uwo mwana nubwo bamubyaye akajya kurererwa handi baje kugira ibyago nyine bagapfa abo babyeyi bapfa mu bihe bitandukanye kubwo impamvu zitandukanye ariko nyine ntabwo ibitekerezo imaje yari abafite yo context yari yarabahaye nubwo bugome yari yarabashyizeho ntabwo aribwo bari bafite nabo context yabo yari igoranye tubivuga uko ngoko niko byari bimeze uwo muntu rero yabashije kuruhuka kuko yabashije kubona ko nyine abana bari munsi y'imyaka y'ubukure kuba barera umuntu ni ikintu kiremereye yego bari bacumuye ariko yabashije kuba yababarije arabakira nicyo gikomere gisa naho gitangiye guhonga gisa naho gitangiye guhonga kugira ngo gikire natwe rero akenshi na kenshi turakarira abantu tutazi
ku byabagendekiye kugira ngo babe barakoze ibyo bakoze. Tukabacira urubanza, tukabacira urw'iteka. Nicyo Nikodemu uyu munsi atwibutsa. Nta mpamvu yo gucira umuntu urubanza utamwumvise. Uwo mwana ndimo kubabwira ntabwo yarumvise ababyeyi be, ntabwo yabajije amakuru. Wenda bo ntiyari kubabona ngo babaze uko byagenze, ariko ntabwo yarabajije amakuru ngo yumve context yatumye bamutanga kugira ngo abantu bamwadopte bityo abashe kubababarira. Kubera ko atari afite amakuru, yari yarabarakariye, yarabanye icyo gikomere igihe cyose, kandi yaza kumenya uko ibintu byagenze yari kuba yarorohewe n'uwo mutwaro hakiri kare. Ubwo rero ibyo ngibyo ndabibabwirira ko natwe nyine hari igihe rimwe na rimwe ibintu bituremerera, nyamara ari uko tudafite amakuru ahagije. Turamutse tubonye amakuru ahagije, ibintu byakoroha, wakubasha kumva uwo muntu impamvu yakoze ibyo ngibyo. Ni nabyo Nikodemo arimo kwibutsa aba bantu. Nimureke dutege amatwi Yezu, nitubona hari ikintu twahindura tugihindure. Marezoma nk'uko tubizi ntabwo wabashije guhinduka, ariko inyigisho ya Nikodemo iriho, irakomeye, irakomeje. Twebwe rero tuyikurikize. Twe kujya ducira umuntu urubanza tutabanjije kumwumva, tutabanjije kumutega amatwi ngo aguhe verisiyo y'ibintu bye. Dusabirane, iyo nema tuyakire rwose yo kugerageza kumva abandi no kumvikana. Dufata umwanzuro, ducure urubanza dufite amakuru ahagije atuma duca urubanza nk'uko nabivuze haruguru, kandi dusabirane twoye kwinangira. Nubona ikintu gituma uhindura imyumvire warutsimbarayeho, ugire ubwo butwari bwo guhindura imyumvire. Yezu niwe uvuga ko ari we nzira, ukuri n'ubugingo. Rimwe na rimwe imyumvire ifutamye na amafuti nyine ntabwo ari ukuri. Umuntu utsimbarara ku myumvire ifutamye aba yitandukanya na Yezu, kuko Yezu ni ukuri. Naho umuntu uhindura imyumvire ye akajya mu myumvire y'ukuri, abarushaho kwegera Yezu. Dukunda ukuri rero, twirinde imyumvire ifutamye, kandi twoye gucira abantu imanza tutabanjije kubumva, tutabanjije kumva impamvu bakoze ibyo bakoze, bavuga ibyo bavuga, bitwara uko bitwara. Nyagasani Yezu nabane namwe.